ubundi mvugo zabo nawe zitandine nizandayishimiye ku bijyanye n'ubukungu bw'igihugu kujyanye no kuzahura igihugu kujyanye no kugira icyo bakorera igihugu niba naho bitandukaniye ubundi wakorera mu ngata ndayishimiye we urundi buramufite niba diplomasi y'urundi twarabonye uko bose ari barukurikira izindi nyine reka nkoreshe iryo mvugo mu mbabare so to say this ntabwo ari kubasuzugura ariko reka dukoreshe iyo mvugo twarebye ifungwa ry'imipaka dusa n'abacukumbura ngo turebe ni izihe nyungu ziri mu gufunga imipaka hagati y'u Rwanda n'Uburundi ku nyungu z'umwe n'igihugu niba koko ubutegetsi bw'Uburundi ari ubutegetsi bw'abaturage bukorera abaturage kandi mwizere ko bwashyizweho n'abaturage kandi koko ndayishimiye uri kubwira abaturage yuko bagomba kukujya inyuma abantu rero ubwo twese duhuriza ku kigira giti baravuga bati niba politiki yandayishimiye n'abandi bose bamuri inyuma ariko babibona n'ubundi Burundi buri ku mwanya wa mbere mu bihugu by'ibikene murakomeje pe nta gahundi hari yo kuba murava kuri uwo mwanya ndayishimiye ngo kwidoga zenguruka hirya no hino abwira abaturage ati nimunge inyuma yakabaye kano kanya yatangiye kwinjira ku mashansiye hariho amastade ngira ngo nayinkino zitandukanye Bujumbura yatangiriye kubakwa rimwe n'aya mastade muri kubona Kigali deja hari nayatangiye imbere yayo nimurebe stade amahoro aho igeze igiye kubakwa n'igito cyane ndetse na BK Arena hari stade mu ndayishimiye akiba perezida yatangije kubaka ahandi kugendera ku bitekerezo bimwe na bimwe ndi gusangira n'abarundi bansangije nababwiye ati byanga bikunda mwe mwanzu Rwanda mwanzu ubutegetsi bw'u Rwanda mwanze n'izindi business zishobora kungura Burundi kubera u Rwanda gusa nta muture umuntu uharanira amahoro mwaka karere nta muntu wishimiye kumva abarundi mwarafunze impaka ihuza u Rwanda n'u Burundi uretse abarundi baba extremiste baki cyane nabonye nabo baza bandika bikandagira ngo ntacyo twabaye ngo twafunze imipaka ngo nimumenye iby'iwanyu hari n'umuntu nabonye umuhoro utere comment ngo nshaka iki ku Burundi n'ese ndabushaka iki nyine urabona nabo nshaka iki ku Burundi kindi ahubwo nibo ufite iyo ideology ushaka iki mu karibu abandi bababajwe no kuvuga ngo ubuhahirane bwa kabe bufunguka wowe wasanga utaba no mu Burundi cyangwa wicaye nk'ahantu tutazi cyangwa ukaba uri umutegetsi uza kuvuga utwo tugambo ndayishimiye rero watangije kino gikorwa cyita igikorwa cyo gutegura amatora ya 2025 aravuga yuko ngo hari agatsiko k'abarundi bari gushaka kuba bazamurwanya ubu ni ndayishimiye none mwumva n'umugore yafashe pistolie yirasira umubikira agabiza umubikira abasirikari bamukorera ibyamfurambi amureba nawe ari umubyeyi none arimo aritwaza ngo yari atwite ngo ndayimpanga ngo yari afite ngo uruhinja none hari n'umuntu wambwiye ngo hari amakuru avuga yuko no mugore ngo yategekaga yuko interahamwe n'abasirikari ba Habyarimana ngo basatura abagore bakabakuramo impinja bakabasekura mu masekuru daimoni muzindi silivupe urebye isura yenye ntiwamenye byari byo wanahita wibaza ati why Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 imaze imyaka 30 ibaye uyu mugore afite imyaka 54 nimwumva agahinda n'ubwoba biteye uyu mugore yari ari mu kigero cy'imyaka iri munsi yacu ndetse yari mu myaka 20 na yari ataragiye imyaka 25 yemwe muraho murakomeye mwaramutse neza mwebwe mukomeje kubana na Muhabura TV mwaramutse kandi mwebwe mwagize amahitamo meze gukomeza kubana nanjye kunkurikira muri gahunda mbategurira mu biganiro mbategurira reka mbabwire ngo mbikuye ku mutima ndabashimiye kandi ndacyabakeneye nimukomeze kumba hafi twamaze kwinjira ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2024 nubundi turi kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe abatutsi muri Mata 1994 turi kugenda dusatira umusozo w'iminsi 7 yihaye w'icyumweru cy'icyunamo reka nshimire abanyarwanda nshimire inshuti z'u Rwanda uburyo turi gukomeza kwitwara uburyo turi gukomeza kubana n'ibi bihe bitoroheye u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange kuko Jenoside yakorewe abatutsi nakomeje kubigarukaho yuko ni amahano yagize ingaruka kuri buri munyarwanda wese yaba kuwakiriye gihe ye ndetse yewe n'abagiye bavuka nyuma ya Jenoside yakorewe abatutsi ubwabo mwagiye mubona yuko nabo byagiye bibagiraho ingaruka hari abo nabonye batangiye kwifuza yuko aya mateka yatangira kwigishwa mu mashuri kandi nanjye nuko mbibona ndahamanye nawe yuko hari ikintu kinini bishobora gutanga twagiye tubona abana benshi bagiye bagaragara ko bafite ingengabitekerezo ya Jenoside kandi mu by'ukuri baravutse nyuma ya Jenoside ibyo bishingiye ku kuba hari uburozi bagiye bakura kwishyiga mu miryango bakomokaho imwe yagiye ikora Jenoside indi inangiye imitima bagifite iyo ideology bisobanuye iki ni ukuvuga ngo byigishijwe mu mashuri byatanga umusanzu ukomeye bigahabwa abarimu beza bazi kuba bagorora no mateka no kuvuga ibintu uko biri ntekereza ko abana bakurira muri uwo mujyi bumva yuko kurwanya Jenoside n'ingengabitekerezo yayo aho iva ikagera byazaba umusingi mwiza wo gukomeza kubakira u Rwanda twifuza kandi ubwo n'isi muri rusange ntago mba nayisize nimukomere rero kandi mukomeze gukomezanya
muri ibihe biba bitoroshye tuba turimo twibuka n'ubundi iyi minsi irindwi irangiye dukomereza mu minsi ijana kuko murabizi yuko iyi miliyoni y'abatutsi irenga yatikiye mu minsi ijana yonyine ubwo rero ntekereza yuko n'ubundi turakomeza gukomera no gukomezanya muri iyi minsi ijana ubwo barokotse gukomera n'abagize uruhare muri jenoside namwe narabwiye ngo harabarangije ibihano abahamwe abandi baracyafunze ariko abarangije ibihano mwumve ko mufite umwenda wo kugaragaza neza kuko baba barangije ibihano ubu bumwe n'ubwiyunge bigaragara yuko ku mitima yanyu naho hakiye mwagiye mubibona harabagiye bashyingirana abahana abageni kandi ugasanga wishe wiciwe agiye ashakanye n'abo mu muryango w'abishe n'ibindi bikorwa nk'ibyo dukomeze dushyigikire ubumwe n'ubwiyunge leta y'ubumwe nk'uko nyine nabi cyangwa se ari nayo ntumbero yayo nikiriza ko bizakomeza kugenda bimira neza cyane twinjiye mu mboni mu karere yo muri iki gitondo cyacu ni mboni mu karere ngira ngo nzindukanye imbaduko nzindukanye imbaraga zo kugira ngo nzi tuganire kuri byinshi biri kubera mu karere kacu k'ibiyaga bigari ndaza kubakenera ni mu ntize amatwi mwokagira imana mwe ni mukuru wa gatibi tuganire turava ibujumbura tujye kinshasa tuve kinshasa tuzi kigali gusa kigali iratwerekeza butare ku bikorwa byose biri kugenda bibera ku butaka bw'u Rwanda ayo ni amakuru n'ubundi cyangwa se ni mboni mu karere bikubiyemo ibireba ubuzima bwite bwacu bw'abaturage abanyarwanda abanyaburundi abanyekongo cyangwa se bene burundi n'abanyekongo ubwo tuba duhuje amateka niyo mpamvu sometimes usanga n'amakuru menshi cyane ari kuba kuri ibihugu byacu tuyasangira cyangwa se ibivu Kigali bitanga ingaruka Bujumbura bikazitangana Kinshasa ibyo byose bituma dutinda cyane kuri ubutaka bwacu muranyemerera muri iki gitondo duheri Bujumbura hari inkuru nabonye yatumye n'abarundi mwatangiye kwataka imbuga nkoranyambaga murandika nubwo atari benshi baba bandika Burundi harimo bakiye bitwa ba Wilson harimo bakiye ni bake cyane ntago mbona bari baba benshi Burundi harimo Chimamanda ukunda kuvuga ku bijyanye na politiki y'aka karere k'ibiyaga bigari anenga kanashima ibyo gushima n'ibyo kunengwa kabinenga benshi mu minsi yashize bari baratangiye guhengeka ngo bavuge ngo Rwanda ruramuhemba kuko yatangiye kujya avuga ibyiza bigaragara mu Rwanda ananenga defuzi iri gukorwa mu Burundi n'ubutegetsi bw'u Burundi ndetse n'iyo Kongo bati tubwo bimeze bite abandi bati byo sha n'ukuri hanze y'ibivugira Burundi niwe ari kubacika ibyo ntabwo ndi buze kubitindaho mu byukuri hari abantu biyemeje kumera ibi navuga ko ari ugushyira ubuzima bw'umuntu mu kaga kugaragara unenga ubutegetsi ushingiye kubigaragarira buri wese n'isi muri rusange n'abene igihugu bitagenda neza hari abandi bantu benshi cyane batinya kubivuga bifungirana bakavuga bati reka duhebere urwaje kuko ntacyo twabikoraho aho kugira ngo tuvuge ubutegetsi butunyuruze cyangwa se butwice gupfata batuzapfa ariko buri upfira impamvu nyamukuru ngiye ku bwanjye naje gusanga yuko ariko ukabanzuka making ashuwa ko ari impamvu kuko y'ukuri apana kuba rukurikira izindi cyangwa se kugendera ku nyungu z'agatsiko n'ibyo twavugaga by'ubwoko cyangwa se umuryango runaka bitewe n'inyungu runaka waba wihishe inyuma ku byo waba wishyuye n'ibindi nk'ibyo mugeze abari inyungu rusange rubandanye mwinshi cyangwa umubare munini cyo twita ha majority bari kwibonamo ntekereza ko bitaba ibintu bibi nibi igikorwa ubona cyarengera isingari nibi igikorwa ubona cyarengera umubare munini w'impamvu ya gutega gukora icyo kintu ntekereza ko no kuba wabizira sometimes nta ngaruka zirimo so aho ntagwa nk'urugero wababaje nebo mu nkotanyi 90 bafashe umwanzuro wo gutangiza urugamba ntabwo izi mpunzi zirenga 500,000 z'abanyarwanda zari ku butaka bwa Uganda zose zinjiye mu ntambara havuyemo abajini bakibagira bati twe tugiye gushyira ubuzima mu kaga amaraso yacu arahagendera ariko nibura basigaye inyuma babone freedom so rero kuba bamwe twiyemeza tukavuga ibyo kunenga tukabinenga sometimes ntaho bitane no gushyira ubuzima mu kaga buriya nuko mutabimenya iyo uvuze umuntu wakoze amabi umuntu wishe abantu 10 nawe ageze amahirwe yo guhura nawe buriya ntaba yakureka ibyo ntago bizaduca intege n'abandi batandukanye bari hirya no hino hari nabo nabonye baca mu gikari bakagerageza kumbwira ko like nko kuntera ubwoba bambwira ko nakabaye inceceka bambwira n'ibindi nk'ibyo so ibyo duhura nabyo ariko mu nshingano zacu ntago ari ukuvuga ngo ubwo wambwiye ngo sinkavuge ku muntu runaka kuko ibintu bimeze nabi biri kudogera ibyo ntekereza ko ntabishingiraho cyane so umusanzu wacu muri yo cyangwa undi uzakomeza gutangwa narakubwiye ngo izi ngamba tuba turwana mu karere hari ingamba za gisirikare zahagaze zinabaye ngombwa ziba zifite abagomba kuzirwana cyangwa binabaye ngombwa natwe tukazinjiramo dushobora no kwisangamo nta gitangaza kiba kirimo ariko mu bundi buryo bwo busigaye bwo gutanga umusanzu bwo kugira ngo tunagure aka karere wenda mu minsi niyo twe tutabibamo kabone niyo ibyo turwanira kabone niyo n'amahoro twirirwa turirimba dutakambira duhamagarira atakunda aka kanya muri ibi binyacumi no muri ibi binyejana twe turimo next generation y'abazadukomokaho imana nibaduha nibura baza bakatura muri ya mahoro twebwe tuba twaraharaniye igitondo amanywa nijoro mbahaye ikaze rero mumbure mu karere yacu iki gitondo tumugiye kunyemerera duheri Bujumbura ndayishimiye haba mu muhanda haba mu biro haba mu rusengero imbere y'abarundi ati ese muranyemerera ni nko kuvuga ati muremera njyewe mba umwami mu binzuki mu nkurikire
abanyarwanda n'abarundi duhuriye ku bintu bijyanye n'umwuga gakondo w'ubworozi bw'inzuki n'indayishimiye yatangiye kubwira abakorwa abagenerwa bikorwa b'abarundi yuko yinjiye mu gikorwa cyo gutegura icyo twakita amatora agiye kuba 2025 gusa abasesenguzi yahise ababyutsa cyangwa se byabaye nko gukoza agati mu ntozi bati ndayishimiye utangiye kare icyo ni kimwe bati cya kabiri aho gutangira gusubwira tutakambira abarundi ko bagomba kukujya inyuma wakabaye utangira aho gukora ibikorwa byo kuzabakinga mu maso kuka kanye ntabyo ufite ndayishimiye rero watangije kintu gikorwa cyita igikorwa cyo gutegura amatora ya 2025 aravuga yuko ngo hari agatsiko k'abarundi bari gushaka kuba bazamurwanya uri ndashimiye aravuga yuko hari agatsiko k'abantu bameze nk'abatishimiye yuko uyu mugabo yakongera gategeka kintu gihugu ariko nubwo bivuga gutyo baramubaza icyo twakita imibare ari kwereka abarundi n'impamvu ari kubasaba kongera kumujya inyuma ndayishimiye akayibura ni ndayishimiye abantu banakomeje kwibaza ngo ese umugambwe CNDD FDD bazongera bagutanga nka kandida president bizakunda bano bandi yombare biyicarire bano ba Reverien ndira ko buca biyicarire n'amandi batandukanye biyicariye banini nahazwe n'abandi bantu bakomeye mu mugambwa biyicarire bamwihorere yongere yiyamamaze uretse ko nahoze ndebe ibintu uno muyobozi w'umugambwe CNDD FDD yavugaga ninjoro agira ati nubwo ikibuga cy'indege cyacu kimeze gutya ati nta gitangaza guko i Nairobi ikibuga cy'indege kigeze gushya ati icyo gihe twajyaga mu ndege ariko duciye mu mahema aho i Bujumbura n'abanye bayita mahema ati kuki si ikibuga cy'indege cyacu niba kimeze nabi kuko ngo kirimo ibintu by'imiferege buriya Amerikiyo ndadaye kira kibuga cya Bujumbura cy'indege ngo harimo imiferege harimo imikuku rwose ushobora gutambukamwo ukagira ngo ni umwe mu mihanda iri hano sinzi umuhanda hari Kigali ariko hari umuhanda guys mu Rwanda hari ahantu hari umuhanda mubi cyane mu Rwanda hari ahantu hari umuhanda mubi umuhanda abantu makoresha umuhanda sinzi ariko nigeze kumva bavuga ngo biri mu ngengo y'imari mu muhanda ngo renda gukorwa niba wenda gukorwa kabisa muzashyiremwa akabaraga kandi ni umuhanda mu byukuri yo ni impamvu ikintu nyigarutseho ni umuhanda nabonye ukoreshwa n'abaturage benshi cyane abantu mubijejwe umuhanda abantu bazi iyi centre ya Miduha ugahita umanuka ubu n'urundi ni ibikora ku karere ka Kicukiro ugahita umanuka hano mu Miduha uvuye mu gacentre ka Miduha ahantu mu ikorosi rikomeye cyane ugakomeza ugafata agahanda k'igitaka ukakakomeza ugakomeza ukagira ahantu bita n'ubundi ni ku gice cya Kicukiro ukava mu Miduha winjira mu gacentre bita mu Cyumbati na gacentre karazwe ubwo bijijwe bahita babyumva ugakomeza ukava mu mwaka gacentre ugakomeza ukagenda ugaca ahitwa Zanango Murimbo n'ubundi hari cyari ku gice cya Kicukiro ugakomeza ugafata kaburembo igikondo ni umuhanda mubi cyane niho naringiye gutanga urugero ngo kuri icyo kibuga cy'indege cya hariya cyitiriwe Melkioro naho ngo ni ikibuga cy'indege ngo kirimo imikuku nta barundi babyivugiraga ariko barimo ujeje uyoboye umugambwe ehe nibo babyivugiraga bagira bati rero byanga bikunda ati ni ukushaka ukuntu bikorwa ibintu bikagenda neza bavuga yuko n'amabarabara buriya ngo akomeye i Bujumbura nayo yabagana kuri presidansi naho ngo bimeze nabi imiferege ngo ni imiferege ibintu bimeze nabi so niyo nari ntazi urugero rero rw'uwo muhanda ni umwe mu mihanda nabonye mibi mu Rwanda by the way sinzi niba hari umuyobozi wari wahaca ngo arebe ukomeze ashobora kuba nta nuraha ni mubi uwo muhanda uva mu Miduha ugakomeza winjira mu gacentre bita mu Cyumbati ni mu murenge wa Kigarama ngira ngo ugakomeza hitwa Zanango Murimbo ugakomeza ugenda hirya urya gikondo uje gikonda buze no kubimbira muri comment abantu mukoresha uwo muhanda ni umuhanda ucamwe amakamyo amakamyo apakiye ni umuhanda ucamwe abaturage benshi cyane ariko sinzi wenda ntago natuhoje neza ngo menye niba hari amakuru yo kuba wasanwa cyangwa se wakorwa kuko benshi ndabonye yo bawugereranya bahita bawugereranya n'undi muhanda biteganye uri hakurya ku gice cya muri Nyarugenge muri Nyarugenge ubwo ni umuhanda ubuvazanya bwo gukomeza ndetse harimo n'umurongo harimo na linye ya tagisi ni umuhanda wo warakozwe uriya abantu bari kugereranya rero batanga ibitekerezo baribaza ati kuki uriya wakozwe uyu gasigara abantu bakanavuga yuko ngo uri hakuno yubanze gukorwa ari wari korohereza ubuhahirane kuko banavuga yuko uri hakurya wo ngongera cyangwa se waba ngo unafite urugendo rurerure kuruta uwo muhanda uca mwaka gasantere nakubwiye kuva mu Miduha werekeza Gikondo bavuga yuko ari koroshya ubuhahirane par raporo n'ibindi bice kuko hacamo abaturage benshi bakanongeraho kuba yaba ari inzira ya bugufi yorohereza abaturage batuye mu gacentre ka Cyumbati niko bakita wenda ubwo niko nakoresha kuko niko nabonye kazwi kuri iryo zina ariko na gacentre gafite abaturage benshi baba bakomeza berekeza ahitwa Inyabugogo aho kugira ngo kuzenguruka aho hakurya kuri umuhanda yibwo nawe umeze neza kandi nawe kuba warakozwe n'isawa ariko rero benshi baragaruka kuko uwo muhanda ukozwe nawe byaba byiza umeze nabi cyane noneho imvura iguye
ya imvura yiguye biba bibi n'izuba ryava nabwo bikaba bibisonekereza ko wenda bwo byanga bikunda ubwo numvise banuganuga yuko wenda gukorwa wenda bizihutishwa bikagenda bimera neza cyane ubwo rero mu rugero nsa n'uwari utanze kugira ngo abantu wenda base nabumva ubukana bw'ibyo byavugwaga n'aba bayobozi bari mu nzego zo hejuru mu bwambwe CNDD-FDD ariko ibyo turi kubihuza nyine n'ibyo ndashimiye nyine yabwiye abarundi ati ndasaba ko mungi inyuma nahise mbona abasesenguzi b'iyi politiki yo mu karere k'ibiyaga bigari ikintu bahurijeho kuri n'umunota nubwo nta wamenye ko politiki z'ibihugu zikora kuko banahise bareba bavuga ati subundi ubundi niba tubona n'abantu bayobozi bari mu mugambwe bakuru n'ubundi mvugo zabo nabo zitandira n'izandayishimiye ku bijyanye n'ubukungu bw'igihugu ku bijyanye no kuzahura igihugu ku bijyanye no kugira icyo bakorera igihugu niba ntaho bitandukaniye ubundi wakorera mu ngata ndayishimiye we Burundi buramufite niba diplomasi y'Uburundi twarabonye yuko bose ari barukurikira izindi nyine reka nkoresha iryo mvugo mu mbabare so to say this ntabwo ari kubasuzugura ariko reka dukoresha iyo mvugo twarebye ifungwa ry'imipaka dusa n'abacukumbura ngo turebe ni izihe nyungu ziri mu gufunga imipaka hagati y'u Rwanda n'Uburundi ku nyungu z'umwe n'igihugu niba kuko ubutegetsi bw'Uburundi ari ubutegetsi bw'abaturage bukorera abaturage kandi mwizere ko bwashyizweho n'abaturage kandi kuko ndayishimiye uri kubwira abaturage yuko bagomba kukujya inyuma abantu rero twese duhuriza ku kigira giti diplomasi y'Uburundi yakoze iki ku bijyanye no gufunga umupaka hagati y'u Rwanda n'Uburundi. U Rwanda n'Uburundi cyari igihugu cyoroshye ubuhahirane AAZ. Cyoroshye ubuhahirane ku banyenganda bo hejuru ndetse no kubakoresha imitahe mitoya mu bijyanye n'ubucuruzi. Ibi byose bigaragaza yuko rero nta muntu wigeze yikura mu Barundi ngo agaragaze yuko ibyo yakozwe bitari gukorwa muri buriya buryo. Ikindi gikomeye kinateye ubwoba biba n'inkeke n'impungenge kuwasimbura ndayishimiye binabaye ngombwa. Baravuga bati niba politiki ya ndayishimiye n'abandi bose bo muri inyuma ariko babibona. N'ubundi Burundi buri ku mwanya wa mbere mu bihugu by'ibikene murakomeje pe nta gahunda ihari yo kuba murava kuri uwo mwanya ndashimiye ngo kwidoga zenguruka hirya no hino abwira abaturage ati nimungi inyuma yakabaye kano kanya yatangiye kwinjira ku mayishansiye hariho amastade ngira ngo nayinkino zitandukanye Bujumbura yatangiriye kubakwa rimwe n'aya mastade muri kubona Kigali deja hari nayo yatangiye imbere yayo nimurebe stade amahoro aho igeze igihe igiye kubakwa n'igito cyane ndetse na BK Arena hari stade ngo ndayishimiye akiba perezida yatangije kubaka ahandi kugendera ku bitekerezo bimwe na bimwe ndi gusangira n'abarundi bansangije kugira ngo tuze kubihuza turebe hari amastade ibyo ni ibikorwa rusange byabene igihugu kandi bibishobora no kwinjiriza igihugu mu byumwe cyangwa ubundi zatangiwe kubakwa ku mishinga ari yakurikiranwe na perezida ndayishimiye izo stade zose ziracyari ngo mu foundation none abaturage batangaga ibitekerezo bagira batari ku izo stade zanze kuzura amafaranga ava mu mifuka yabo abategetsi b'Abarundi niba ari n'inguzanyo mwazi ufashe twazamenye ngo Burundi burishyura ariko bufite impamvu bwishyura nguwo rero ndayishimiye nta nubwo ndibuze kugaruka kuri ibi bintu bye byose ariko nibyo bintu bari kuvuga bati ndayishimiye byanga bikunda ariko niho abantu batangiye kugira inkeke bavuga bati na politiki yabamwugarije cyangwa se yabashinzwe kumugira inama no kumufasha bose ni imwe cyangwa se ni uniform kubari uniform rero ibyo birosobanura neza yuko ndayishimiye kubona umusimbura kano kanya wagira icyo amarira Burundi ngo biragoye ariko akaba abahanga bavuga ngo uretse ko kano kanya nyine babona yuko bigoye ngo habaye ikintu cyo kurikironda bwo kuko nivangura bwo kusanga ngo ariryo riri on top mu Burundi bakemera kumera nk'abahuza ibitekerezo n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi ubwo babara batavuga n'umwe n'umugambi CNDD-FDD bagahabwa ijambo ngo mu Burundi byashoboka kuko ngo abantu bafite ibitegetso na politiki nziza yo kuba uburyo bagenderamo bwahinduka ari abashinje ndashimiye ubwo na guverinoma y'u Burundi muri rusange kuba yoroheje ingabo muri Congo kurwana intambara idafite igisobanuro intambara y'ubwoko kuko bayikoze ari nk'intambara y'ubwoko ku ruhande rwabo bavuga yuko ngo hari icyahinduka mu Burundi ariko ngo mu gihe byakomeza gutya amahirwe ni hafi ya nayo amahirwe ari muri zeru kukuba mu Burundi kano kanya nta kenda guhinduka ese ndayishimiye haracyaba uri umwaka wose atangiye gukora ibikorwa byo kwimenyereza niba ari kwimenyereza no gusaba Burundi ko bamujya inyuma reka tuganire cyari cyo gihe cyiza cyo gutangira gutakambira Burundi ati murambe hafi noneho aranirura akabwira Burundi yuko hari abantu bashaka kuba bazamukoma mu nkokora ati kandi yongeye mu gusoza iki gikorwa cyaba tangiye kugita mu itangazamakuru ati kandi mugomba kunjya inyuma ngiye nkaba nk'umwami w'inzuki ati muzi inzuki uko mubigenza yuko inzuki ziba zigomba kwirukanka inyuma y'umwami wazo Abarundi muri tayari niyo mahitamo meza hari ntabwo ndi kuganira namwe kugira ngo mbabwire ngo ni mureke ndayishimiye ahubwo ndi kugira ngo nganire namwe mbabwire ngo byanga bikunda hari ibyo mugomba kubaza ndayishimiye sinzi niba Abarundi muri abaturage babwirwa na karimi keza gusa cyangwa muri abaturage mushingira ku bikorwa mugendera ku bikorwa mukavuga ati ibintu bikorwa ibi biratwemeza ko ibi byakunda cyangwa ibingibi byakorwa so aho ni ngiye nk'umuturage ngiye guhitamwe umuyobozi runaka aho ni ngiye nk'umuturage ureba ibyabaye mu karere n'umugabo ndayishimiye bigizemo uruhare ni ngiye ureba ndayishimiye uhora wicaye hariya akagira ati wakuro wampureho ubutegetsi bwa Kigali
kubera ishyari urwango mu nyangire no kuba igikoresho cy'abandi bantu bamubwira ati tuvugira ibingi ndayishimiye abagi ndayishimiye mu buryo bugaragara yabaye igikoresho cya Tshisekedi biri no mu bintu byagiye bimutera umwaku nge ngira ngo n'ubutegetsi bwibuka bumeze gutya buriya narababwinga ibyo twareka byose tunareke ngo icyo gisirikare gikomeye ndayishimiye wagiye abayobozi bamwe b'u Burundi bagiye bihenda bakishuka bagatinyuka ku gukora kuvuga amagambo y'agashoza ntambara kuri Rwanda Defense Force n'ibindi nk'ibyo byose n'ibintu umuntu rega ashyira ku mezo kugira ngo tubihuze turebe ngo niki cyafasha igihugu niki cyafasha bene igihugu muri icyo gihugu kuruta uko biza bikaba utugambo gusa dushobora gutangazwa n'umutegetsi runaka ariko wajya gushaka ku mezo ibyakozwe ukabura niki na kimwe biri Bujumbura bisa n'ibiri Kinshasa ejo mundi abantu baratunguye babona Tshisekedi bongera kumutura abaturage ba Kongo batuye Tshisekedi gusa kubera yabwiye uko z'abakuru b'ubutegetsi bw'u Rwanda mwumva ukuntu abaturage bamwe na bamwe b'ibihugu babaye manipulated ndetse banabaye nkarukurikira izindi ku buryo muhura mu ntambara muri kwiruka nk'inyuma y'abandi bantu muhahura ubwoko n'ibindi nk'ibyo none bababwiye ati tugiye kubakururaho umwanzi runaka niwe duteye niwe duteje ibibazo umuntu akaza akakubwira ukuntu umuntu mutari kumwe umuntu utari anabona ku butaka bwawe akakumvisha ukuntu ari wowe guteje ibibazo none se abaturage b'Abarundi ntibatangiye kubabwira yuko buno bukene n'umwaka uri mu Burundi wose bawuterwa n'u Rwanda kubera iki biciye mu kubumvisha ngo Abarundi tumeze neza imbohe abacakara n'abari i Kigali mu Rwanda nibo bari gucakazwa n'u Rwanda n'izindi mvugo nk'izo ngizo sibyo aho negira ngo nizere ko tukiri kumwe kandi turi kumva ibintu mu mujyo umwe ngaho ni munyemerere udite twataga ikitwa Ferwabu Ferwabu ni federasiyo y'umukino w'amaboko ngira ngo ni basketball yamaze guhagarikwa na FIBA nibyo agateganyo ariko bategereje umwanzuro n'ubundi uzanzura yuko ihagaritswe ya myaka 5 bavugaga ndetse bakanacibwa ya hazaru ibi byose nimvo nimvana ituruka yuko ikipe yabo ya Dynamo BBC yirukanwe mu irushanwa riheruka mu nkino ziheruka bayirukana bayihora ngo yanze kwambara ngo visit Rwanda mufashe politiki muyizanye mu mikino imikino iba yashowemwe n'abashoramari amafaranga yabo bagira ngo bunguke nk'abakoze business izindi zitandukanye murayifashe mu yemye ko itakambara visit Rwanda yego ku mpamvu za politiki ndabyumva ariko se ku politiki isubiza inyuma abashoramari mutekereza iramari y'iki gihugu cyanyu ikipe byanga bikunda yarasezerewe niba wenda yari no gutwara ihiganwa irasezererwa ubwo abakinnyi bari barimo hari ubu nta wababonye ngo bigurishe bigire mu yandi makipe akomeye ekipe ibyo yagombaga kwinjiza mu mufuko wayo nabyo byarahagaze nimutekereza uwo mushoramari wari uri inyuma y'iyo ekipe ko yakifuza kuzongera kugira indi business akorera ku butaka bwanyu bw'u Burundi ibi nari nababwiye ati byanga bikunda mwe mwanzu Rwanda mwanzu ubutegetsi bw'u Rwanda mwanze n'izindi business zishobora kungura u Burundi kubera u Rwanda gusa I always think about that thing think about that thing how ngo wanze u Rwanda none still uri butangira no kwanga n'abanyarwanda buriya ngo kuko bwa mu Rwanda nyine kandi wenda babumvira ubuyobozi bwabo nabo nabo kwangwa bya bikorwa bahuriragaho byatezaga imbere igihugu cyanyu cy'u Burundi nacyo erega nta muturage w'u Burundi ndimo ndabwira on this case ibinge ni kwiganirira n'abayobozi b'abarundi bari mu nzego zitandukanye kandi bintekereza ko ndi kubihuriraho n'abamwe mu baturage b'abarundi babona ibintu muri ubwo buryo ni gute wambwira ngo niba ngiyewe n'umurundi twari dufite business duhuriyemo reka tubone ntanga urugero rwumvikana nge nari mfite imigabane muri business runaka muri company nafunguye ngiyewe n'umurundi dufite imigabane 50-50 noneho kuko wowe wanga abanyarwanda nako watangiye wabanje kwanga ubutegetsi bw'u Rwanda n'inyungu zawe za politiki za mpangane mpangane no kuburi igikoresho cy'abandi bategetse runaka bari inyuma bakubeshye yuko hari ibyo bazagufasha erega baba barashuka bana ba president abone ibihugu byabo birimo akajagari n'umwanda w'umutekano mukeya n'abashukwa ni insina ngufi ya zikoreshwa ibyo abandi bazishakamo niyo mpamvu itera bino bintu byose noneho ngiye uwo murundi twari duhuriye muri kompanyi runaka ngo kuko wanga ubutegetsi bw'u Rwanda kandi ukabavumbe ko ndi umunyarwanda utangiye kumutegeka ngo wikorana n'uriya munyarwanda ashaka ukuntu kampani yawe isenyuka azi wawe mu Burundi kwicara abana be bicwe n'inzara amashuri boyigaga mahagarare n'ibindi bikorwa byose by'iterambere byaganaga kuri we bihagarare ngibi byabaye kuri Dynamo BBC mwarayihe mu kimwe mu kirabakinyi bakinagamo murebye mu mitima yabo nibwo mwabamenye mubahoye visit Rwanda gusa ibyo byari byoroshye ko mureka bakambara visit Rwanda yari we mutera nkunga mukuru wa wa FIBA inkino zarangira mukazakomeza namwe ati biriya bintu twabonye byinjiza gatubutse reka dufungure visite Burundi iranahari ariko nta gahunda mufiteho yo kuyamamaza ahubwo ndayishimiye utangiye ujya imbere y'abaturage gusa ngo nabe kwirukanka nyuma nkuru yuki ese ibi bintu urabona bazabikora Abarundi ubu muzabikora ra nawe nabujije ngo nimuzabikora igihe ntabwo nshaka kwivanga mu butegetsi bw'u Burundi ariko ngiyewe n'abandi Barundi n'abanyarwanda n'abanyekongo duhora tuvuga ataka karere kare kuba mwibyo tutabona byakagenze twe nta muturage umuntu uharanira muri umwaka karere
nta muntu wishimiye kumva barundi mwarafunze impaka ihuza Rwanda n'Uburundi uretse abarundi babaga extremiste baki cyane nabonye nabo baza bandika bikandagira ngo ntacyo twabaye ngo twafunze impaka ngo nimumenye iby'iwanyu hari n'umuntu nabonye umuhoro utera comment ngo nshaka iki ku Burundi nze ndabushaka iki nyine urabona nabo nshaka iki ku Burundi kindi ahubwo nibo ufite iyo ideology ushaka iki mu kari abandi bababajwe no kuvuga ngo ubuhahirane bwa kabaye bufunguka wowe wasanga utaba no mu Burundi cyangwa wicaye nk'ahantu tutazi cyangwa ukaba uri umutegetsi uza kuvuga utwo tugamba abaturage b'ibihugu bababaye batabona ibintu aho biva naho biri kujya so izo ni ingero rero nari mbaye kugira ngo abantu bumve uburemere n'ubukana bw'ibi bintu bamwe mu bategetsi bo muri aka karere bari kugenda bakorera bene igihugu babo b'Abarundi hari amahirwe menshi uko ndayishimiye yakongera gatoro ariko ibiri kuba muri Congo ku butegetsi bwa mbere bwa Tshisekedi bwa digadize Tshisekedi cy'umweru kiyikubise nta muntu n'umwuza wari icyumweru cyashize nta muntu n'umwuza inshuti yawe ndayishimiye nta muntu n'umwuza wari nawe nta n'ubutumwa turabona ucisha kuri ntuza kuri Twitter yango wihanganishe cyangwa se utanga ubutumwa bw'ihumure ku mugabo wagukoresheje kubishukashuka amafaranga ukabona aho uri gushyira Burundi ibyo byose byarakomeje bigenda bimera gutyo mureke dushyira ibintu ku meza tuganire abategetse ibintu bintu umuntu abibabwiye murarakara mukana babara sometimes ariko mu by'ukuri biba bigaragarira n'udashaka kubibona so nyuma wenda ni bo muri mwitwa banyiri cyubahiro kandi buri cyubahiro cyanyu kiragombwa kuko buri umuntu miliyoni 14 zahisemo ngo zimutore uwo muntu nuwo kubahwa ariko se tubigenze gute nibura kugira ngo kuba abaturage muba mwamugiye inyuma mukamwubaha mukamuhijwi tubigenze gute kugira ngo tubone n'umusaruro wayo mahitamo tuba twagize none mbivuze nciye bugufi ngaho nimo igitekerezo tubigenze gute twoye kubavuga kuberera abakuru b'ibihugu kandi hari ibyo badusezeranyije twebwe twabatoye kandi bagiye kuri opposition of power bigizwemo uruhare natwe kuko duceceke kugira ngo icyubahiro cyabo gikomeze kibe kimeze gutyo cyangwa tuvuge dute turabona bigenze gutya byaba byiza kurushaho mbivuze nciye bugufi kuko mukanya menye hari nari numvise ko natangiye gushyiramo amarangamutima wenda hari abari kugira ngo ngize ibintu byo gusumburutsa umukuru w'igihugu cy'u Burundi oya ndiseguye ntabwo ariko bimeze ariko nge ntekereza ko hano kuri aya meza y'ibiganiro abene bihugu nzi neza yuko tugira uruhare mu itorwa ry'abana ba perezida bacu tuba twikundira ariko nimureke tubabaze inshingano izitagenze neza tuzibabaze dukwiye kubasuzugura dukwiye kubatera amabuye dukwiye no kubangisha abaturage dukwiye kwangisha ubutegetsi abaturage don't do that anymore kwikwangisha ubutegetsi abaturage ariko nitubaze ubutegetsi inshingano ubutegetsi bwatanye bwashyizweho n'abaturage kandi bunakorera abaturage nibutane inshingano zikavamo tububaza ati kubera iki mutabitugenzereza gutya mwari mwarabidusezeranyije kubera iki mutatwishyura umwenda ubwo mwiyamamazaga mwatubwiraga aho nagira ngo Abarundi ntimuze kugwa mu mutego wo kumva yuko wenda hari umurongo waba warenzwe hari agasuzuguro kaba kajemo ntago nshobora gukora erere nk'umuntu uzi ubwenge bwo gufata umukuru w'igihugu ngo mushyire mu yindika iy'undi muturage wese usanzwe ariko ntibyanambuza kugira ati hano nkurikije speech niba ku bw'umukuru w'igihugu yabwiraga abaturage ati bizagenda gutya kuko ngemba naragiye nkurikira abaperezida batandukanye mu bihe bitandukanye biyamamaza ntabwo byambuza ko bwata ariko se ko ahangaha wari wavuze gutya bikaba byaranze byapfiriye he hanyuma se tubigenze gute hanyuma se wadufashe ukaduha ibyo wari waratubwiye aho ngemba mbwira abaturage muri rusange so ibyo urumva n'ibihura n'ibikomeza kwibera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo kuko none se Barundi bavandimwe ejo mugiye gukurikira hari shene bita niba ari ishami nihe sinzi ibiganiro nabonyeho byatambutseho gabo wari uri imbere y'abamenyesha makuru n'abandi batandukanye ni mureba ya mabanki ngaho Barundi muri Burundi tuze kuganira ubuno munsi ndakindi ibitekerezo by'abarundi byinshi mu Burundi hari banki zingahe ziri gukora hafunzwe zingahe mu Burundi hari ibigo by'abikorera business ubwo ni private sectors binganiki hafunzwe bingahe ese ibiri gukora ibiri gukora nyine ibiri murimo ibiri mu kazi byo birakora bite akazi karaboneka gute mu Burundi uburyo bw'ukorohereza bifondera akazi abihambi abihangira akazi bihagaze ibiti uburyo bwo kubona inguzanyo mu mabanki buhagaze buti ubu ni umukoro mbahaye kuko ntabwo ndi Burundi ngome narazengurutse muri ayo mabanki yose mwebwe mbihereye umukoro muze ku abari buntu ka nabize nabo barimo na it's okay ndaza kubyakira ariko bari buze kumva ibitekerezo muze kubanza mu nkorera ku ga simple research banki ziri gukora gute hari zinge na gute hafunze zihe ibikorwa by'abigenga cyo twita private sectors bihagaze bite koroshya ishoramari Bujumbura byo bihagaze bite no mu bindi mita mu bindi bice bisigaye
by'igihugu cyiki cy'u Burundi none ibyo byose nibirangira muri buze kuza mu ngira ati rugamba turaganira twabonye bimeze gutya kandi gatekerezo naba haburiya sinzi uretse ko ari umuntu wambwiye ngo yo mu Burundi wenda muvuze mutanze nk'ibyifuzo nk'ibyo twavugaga byikorwa n'imihanda n'ibindi ngo munyuruzwa ntabwo mbizi niba ari ijana ku ijana atari ukubeshyira ubutegetsi bwanyu hari abavuga yuko ngo muhite munyuruzwa cyangwa se bakabatwara muri documentation yo kubazwa kugira ibyo mubazwa muba mwishe mwarengeyeho mwangirije ariko niba atari byo wenda mukaba mwaba mufite uburyo mubaza ibintu muri discipline nziza akaba nabambwiye yuko irinda bwoko naryo ngo kiri guca ibintu biramutse atari byo wenda ari ukubeshyira ubutegetsi bw'u Burundi n'abayobozi babwo ntekereza ko bino bintu turi gusakuza tutakamba dusaba bishobora kuba bijya kunda bikagenda neza mu buryo umwe cyangwa ubundi aho twari turi i Burundi hanyuma ariko nababwiye ko tutari buze gutinda i Burundi cyane gusa tugiye guhita tugaruka i Kigali ariko ni Kigali ratwerekeza mu karere n'ubundi iki gihugu cy'Ububirigi sibyo Ububirigi umurage w'ubuvumo bwaraze Repubulika ya Demokarasi ya Kongo buracyakomeza kuwushimangira umurage w'umuvumo buriya bino bihugu byagiye bidukoroniza byagiye bituraga imivumo ndahera ku muvumo wirunda bwoko n'ivangura bwoko ababirigi mwagiye muraga ibihugu byacu mwaraza u Rwanda doro byahise bigeza u Rwanda musiga mutweretse ku mutwa n'umuhutu n'umututsi ari abantu bagomba kuba bameze gutya abaturage icyo gihe bari bafite ubwenge n'ubushobozi bwo kuba mwarabategeka guko mwabategeka barayoboka dore ibyo babikoresheje muri 1994 kandi si 1994 gusa byatangiye muri 1959 muri ya tekinike yanyu yaba bampatsi bihugu mbatanye mbayobore mbatanye mbategeke mutwe bamushyira hariya umuhutu bamushyira hariya umututsi bamushyira hariya noneho babona ibyo ntibyari bihagije byo ntago byari bihagije bamaze gucreating a group ethnique bababona ko nta igihugu n'ibihugu byari bifite abaturage bari basanzwe bafite ubumwe urumva ni ibihugu byari bisanzwe harimo ubumwe kandi bukomeye mubiga tekinike nyine yo gutangira gufata groupe imwe muri za zindi ba creatinze bazigisha ko abandi impamvu ari abanzi babo ari ABCD doroho byagejeje u Rwanda niyo nari nkubwira rero ngo uno muvumo aba babirigi baraze igihugu cya Kongo kikabura n'abayobozi babasha kwigobotora iyo ngo histire uracyakomeza kwagira ingaruka kandi by'igihe kirekire rero ambasada w'ubanyi n'amahanga w'iki gihugu ubwiruka kugira uruzinduko ku butaka bwa Kongo ari nabyo bintu ngiye nari bivuga atari ibihugu bo cyakora ibihugu byagiye bibavumbura bakabona yuko gukomeza kubakomera amashyi no gukora ibyo bababwiye bazajya bageraho bakabirekaza ibindi bikorwa byungura igihugu n'abene igihugu bigakomeza nkuko ngiye nabonye u Rwanda ruri kubikora ngiye nari kureba nk'ibintu bubirigi bukorera u Rwanda na Kongo iyo u Rwanda ruza kuba rirukurikira izindi iyo na diplomasi y'u Rwanda iza kubiciriritse kwari kugitangira bagasaba guverinoma y'u Rwanda igasaba abaturage kujya mu mihanda bakigaragambya bamagana leta y'ababirigi diplomasi nyarwanda ibyo bintu yarabirenze n'ubuyobozi bw'u Rwanda rwarenze ibyo bintu kubiriki ruvuga ngo uyu ambasada bamwita Adija yena tungwe no kubona mu ruzinduko ariko kugira ku butaka bwa Kongo na ambasada w'ubanyi n'amahanga ntabwo yigeze cyo ku ruhande imbere y'abategetsi ba Kongo ati reka tuvuge ibintu mu mazina yabyo u Rwanda rwateye Kongo ati hari uwatewe n'uwateye kandi uwateye n'u Rwanda uwatewe ni Kongo ibyo bigahita bikurikirana nuko tubona abo basirikare b'ababirigi minisitiri w'ingabo z'ububirigi yaje mu Rwanda ariko hari umusesenguzi twaganiraga kandi n'umuhanga yambwiye ati rega kuba bano b'umusirikare w'ububirigi yaraje mu Rwanda atabyanga bikunda agomba gushaka impamvu ikomeye iyo tuma n'igisirikare cy'u Rwanda kimworohereza kuza no kumuha umwanya no kumuha no kugirana ibiganiro atari ku kintu nyamukuru bira cyari kibazanye ni ukwibuka bano basirikare babo bagira mu icumi ngira ngo b'ababirigi bishwe mu ntangiriro za Jenoside abarindaga minisita w'intebe ati buriya nicyo kintu nyamukuru ubwo twari turi kwiganirira mu gikari nyine yasa n'umvunguriraho ati naho ubundi bihugu ntabwo ari byiza nta n'urukundo bifite ibintu bihugu bakoronesha so ni ububirigi kano kanya bumeze nk'uburi muri esheke reka mbivuge gutyo iyo kuba ku butaka bwa Kongo abacukuzi b'amabuye y'agaciro bakomeye kandi bahari ari umushinwa ibirumbi buriya ngo bikakaye ibikomeye byose biri mu biganza by'umushinwa no ku butaka bwa Kongo kandi ni umubirigi ubikomeye ubikeneye ni umufaransa ubikeneye hari ibindi bihugu byagiye bibagarira yombi Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Abafaransa rwose bareruye ngende nababwiye ngo mukanya hari ubushakashatsi narindi gukora bwanjye nza gusanga ino FDL itaranduka muri aya mashyamba duhora twibaza ngo ariko ubundi byanga bikunda ifitemwo n'abana bakomoka ku bari bakoze jenoside banari no mu myaka yo hasi
umuntu akibaza uburyo bakomeza kuba babona igihugu cy'u Rwanda kimeze gutya bakomeza kubona hari abagiye banataha ubuzima bumeze neza ati ni iki kindi gishobora kubagumisha muri aya mashyamba nge naje gusanga ikintu gikomeye tunareke ni Republika ya Demokarasi ya Kongo kuko Kongo yo ubushobozi bifite ni bukiye kuba yakora igikorwa kigasagisedinga ibi bihugu biza bikishushanya bakaza Kigali bakishushanya ntekereza yuko ari bo bantu bari inyuma bakomeza kutiza muri ni FDR n'erahamwe babaye ibikoresho bamwe bakanabafasha bakabasura bakajya kwiga n'ibindi bikorwa bitandukanye kubera iki n'agakingirizo gafasha bino bihugu gukomeza kwinjira ku butaka bwa Kongo kuko bemera yuko ihari bakanasaba ubutegetsi bwa Kongo kureka gukorana nabo none no kubera batabona impamvu ifatitse ubu barishimye cyane barishimye kuko bari ikitwa M23 barishimye cyane kuko ibi bizajya byorohereza ubutegetsi bwa bino bihugu gushushanya Kongo no kuyiturira babireye kayuko bari kumwe kuko bazajya bavuga yuko Rwanda ruca muri M23 ari bwo bubirigi nakubwiraga aho ngaho turi kumwe ububirigi bukeneye nabwo kwegukana biriya birombe biri ku butaka bwa Kongo ni ibintu bigaragarira n'udashaka kubibona umunyamerika keneye biriya birombe biri ku butaka bwa Kongo ibyo ngibyo n'uruhinje rwabibona ariko umunyamerika ntabwo keneye no gutakaza Kigali ntabwo keneye gutakaza Rwanda igihugu abona kiri stronga gifite kiri stable mu byo gikora araza bagarire yose abindyarye noneho abantu bahita bibaza ngo ese kuki Rwanda bwo rwareka rugakomeza rwakurana na bino bihugu kandi binakurana na Kongo kuki bino bihugu binakomeza gushinja Rwanda ko rushyigikira M23 Rwanda rukanakomeza rwakurana nabyo ngiye kubabwira ikintu kimwe nabonye kiba muri diplomasi kandi diplomasi z'abahanga zose zirabikora iyi Amerika tubona yigeze umupolisi w'isi inagaragara nk'indyarya ariko abaturage ba Amerika batera imbere nuko isi igomba kuho mu buryo mwacyangwa ubundi barakomeza bagatera imbere ikanakomeza kaba superpower nabwo rero Rwanda mune ko ari rwo ruzajya mu mihanda ngo ruvuge ngo reka ni mugende ntituzakurana Rwanda icyo rukora ni guharanira inyungu z'igihugu n'abene igihugu no gukomeza kigatera imbere utugambo tuba tuvugwa ni bihugu rero two gushushanya bimwe mu bihugu nyine byemeye kuba rukurikiriza ni no gukoreshwa ntabwo Rwanda ntekereza ko ruzahita ruvuga ngo ubwo rero ngo muvuga neza bari abantu ubwo mutuvuga nabi kubera bari abantu ngaho ducanye ububano na oya kuko nubwo bintu bihugu biba bivuga gutya impamvu nakubwiye ngo ni bihanga leta zunze ubumwe za Amerika bazaza bakora imishinga itsura amajyambere mu Rwanda ntiyashirakanye nibagera Washington DC basohora inyandiko zisaba u Rwanda gukora abasirikare muri Congo u Rwanda rwicecekere rukomeza akazi karwo u Rwanda barwita indyarya n'abanyarwanda batwita indyarya ubwo buryarya nabonye ntacyo butwaye uburyarya imihanda niyubakwa inyubako nziza zikazamukwa ama minisitiri akubakwa niba hari uburyo bwo kwihangira imirimo bukavuka ibyo ntacyo bitwaye diplomasi imeze gutyo njye mbona ntacyo itwaye kuko kuri kose samutayimuzi ku isi nabonye hari igihe kurangira ntacyo kumaze nyine tu sinzi niba hari abantu duhuza icyo kintu kuko nawe uze kubitekereza Amerika ifitanye imishinga n'u Rwanda. Bamwe bayobozi ba Amerika baraza mu Rwanda bashima u Rwanda gukena gutya. Nibagire Washington abandi ni mwabonye ibyo Anthony Blinken yakoze. N'ubu twite ntarayisi. Muryango wibuka horane na inyungu z'abarokotse genocide yakorewe abatutsi. Nabo nabonye ugira utiriya ni politiki ya gusuzugura kandi kuko nibyo. Ariko u Rwanda nk'igihugu cyamaze kuvumbura byinshi bibera ku isi n'uburyo bigenda ntekereza ko biriya bintu ariyo mpamvu ubu managinga gutya ntibikomeze kugira ingaruka nyinshi ziri negative ku gihugu none iyi Kongo nakubwiye ababirigi bagiye gutya bagatubura bakayishuka ati FDR iri mu yireke gutya dukomeze tuba supporting ikomeze ibeho bagiye babafashana no mu gisirikare n'ibindi nk'ibyo byose none zo wicisa kidi tutazi yari ntiyitabye ba bose ntiyagiye gusobanura hari ibyo baba bamubwiye akabyica ariko baba bamubwiye yitwara wenda bikamunanira kuko nyine niho ubushobozi bwe buri ni umuntu ukoreshwa gutya na gutya kuko ntafite ubushobozi bwo kubabwira ngo ibi ntibishoboka mu gihugu cyacu ntafite Tshisekedi ntafite ubushobozi bwo kubwira bino bihugu byagiye bidukoroneza bikaturaga no murage mutindi bwo kubabwira ngo ibi ntibishoboka none uko kuba yakihagarara akababwira ngo ibi ntibishoboka nkuko bigenda mu bihugu bimwe na bimwe bikomeza bigakurana n'ibyo bihugu ariko kubw'inyungu z'abene igihugu akagira ati ibi ntibyashoboka mu gihugu cyacu nimudashaka ko dukurana ibi ngibi biri natwe mu nyungu zacu murakomeza mugende mukomeza inzira yanyu ariko bigenda ku Rwanda ntabwo u Rwanda kikiri cya gihugu kibihuza uko kimwe ngo hayo ngo tugiye kubaha amashuri ngo mbere twubakira ingo Nyamirambo ngo ariko ngo umuhanda uzajya uca imbere ngo murawimuna mu bushyira inyuma no so ni ibintu bisaba kumvikana nabo bati kuba inyungu z'abene igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange birashoboka ko twagira n'ino mikoranire ku nyungu ziva hamwe z'igihanda ariko ntago ari kuvuga ngo mudutegeke tube bacishwa Kongo rero harimo ikibazo cyo kubacishwa nga none se reka mbabwire so ibi bintu muzi kubanza ariko mu bitekerezo cyane imbere yo guhubuka ngo mutange ibitekerezo ibintu biri kubera igoma biri gukorwa n'igisirikare cya Kongo mwebwe mu mboni yanyu muri kubisesengura gute mu mboni yanyu ubu bwicanyi buri gukorwa n'abasirikare ba Kongo Kongo yamaze kwivanga irondo ryamaze kwivanga n'amabandi iri gukorana na Wazalendo yuri kureba ikigize Wazalendo ubu nari amabandi abasirikari abasivile abademobe aba sinzi ukuntu nyine wa definisa demobe wa definisa Wazalendo
akakanya nababwiye ngo Tshisekedi icyumweru iminsi irindwi irashize ese ugira ngo ni ibintu byoroshye umukuru w'igihugu utamenya ngo arihe gukora iki ameza ate nta mwene igihugu wa Kongo n'umwubize aho agendeye mu minsi ibiri yonyine gusa abasirikare be batangiye gukora ishyano nibara mwabanye yuko umujene nabonye n'izina ryamenyekanye uno mujepi warindaga Tshisekedi n'amafoto ye minsi noneho yatangiye kujya hanze bamwita nde uyu mujepi wa Tshisekedi mwabonye ko batangiye kumwica batangiye kwica n'abandi batandukanye ibi ngo uyu mujepi kuba yishwe bavuga yuko hari aho bihuriye cyane n'amakuru ya Tshisekedi y'uburwayi bwa Tshisekedi yagize ate yahize hanze noneho na njya gutegura ino ngingo yuko umurage bintu bihugu byatujugunye n'ubundi ugikomeje gutsikamira bimwe mu bihugu uyu ambassador ubanye n'amahanga ku butaka bwa Kongo we yabivuze mu mazina amazi kubivuga mu mazina yuko Rwanda ari rwo rutera Kongo ariko nta n'ikigeze kigaragara yafashije Kongo ahubwo umukuru w'igihugu cya Kongo bamwe baravuga ko ari mu burwayi ukomeye abandi bati yagiye kwitaba no kwisobanura no kumubwira izindi tekinike yakoresha manda ya kabiri se urabona atayigereje ariko nta kiri kugenda ku butaka bwa Kongo so uyu nari ndimo mbabwira ko amazina ya wa mujepe yamenyekanye n'uwo bita Jose Mbemba n'umwe mu barinzi ba Perezida wa Repubulika Iharanira ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi wasanzwe mu gace gatuwe ikinchasa kuri uyu wa gatatu aya makuru twayabagejeje yonyine ari ku ya 11/2024 rero uburyo no murinzi yapfuye ngo ntago birasobanuka neza cyangwa se ngo bimenyekane neza ariko icyo benshi bari kugarukaho nuko wa rwose uyu mugabo ngo yaragize gutya mu buryo nabatigeze asobanukirwa akisanga yamaze kuruha amakuru hanze yaroshye amakuru hanze yerekeye ibihe Tshisekedi arimo by'uburwayi ubundi ari amakuru ngo gahunda yari hari kwari uko yahisha mpaka ntiyagira umuntu n'umwe umenye aho biva naho bijya uno mujene rero byira hari ukuntu nyine utangaza akantu we n'ushono no gusanga atari ne wayatangaje wenyine sibyo ushono no gusanga atari we wayatangaje wenyine ariko bikarangira nyine bimugeza bingaruka so ubwo rero nge nari mbabwiye ngo byanga bikunda birasaba aba patriot birasaba abantu bakomeye mu mitwe no mu mitima ibi bintu bano babiri bari gukora banerekanye uruhande baherereye haba kubijyanye no gukorana n'u Rwanda harabanje banga Vincent Karega uyu ambassador u Rwanda rwari rwagenye wagombaga kuruhagararira u Rwanda impamvu reka bahurugira urworoshye ruruhita ruborohereza kumva ibintu impamvu u Rwanda rwamaze gukora ikinyuranyo muri ibi bihugu atayicishwa atari kuri ibintu udakora ibitura kwimibi aba babiri bamara kwanga Vincent Karega as ambassador u Rwanda rwahise rubahaga supurura nababwiye ati niba tubabaza ibisobanuro mu kadede manga kuko babiri babaje impamvu banga Vincent Karega nk'ugomba guhagararira u Rwanda barababayuka baradede manga urabona ngo hari igihe ngo South Africa ngo byigeze kugenda gutya ngo no muri Kongo ngo nta kuntu se Kigali mwashaka kunda ambasaderi u Rwanda ati gasopi ibyo ntago bishoboka niba mutamukeneye nta kundi tugomba kugenuza kuza muri icyo gihugu ikindi kintu mugomba kumenya buri ambasada w'ububirigi mu Rwanda nawe ntabwo yarashyikiriza impapuro zimwemerera guhagararira ububirigi mu Rwanda ntabwo yarashyikiriza impapuro Paul Kagame nk'uko bigenda nyine iyo tubona abahagarariye ibihugu byabo mu bindi bihugu baba bagomba gutanga impapuro zibemerera guhagararira ibyo bihugu ntabwo yarashyikiriza inyandiko Paul Kagame niba mukurikira amakuru nabishatse ndabibona ntabwo turabona kandi arahari ababirigi bagiye ibyo bihita bikwiriye ku buryo umubano w'ububirigi n'u Rwanda umeze ababirigi ariko bose naberiwe nyine bashaka kugaragaza uruhande ruriho ariko ibi byose barabitirwa na pressure n'agatimo ko kuvuga ati abashinwa badutanza mushi muri Kongo ibirombe bikomeye n'abashinwa babifite ibi byose rero ni ukwiyegereza ubutegetsi buhumye bwa Kongo kugira ngo bamanuke bajye hariya za rubaya nabo bajye kwicukura mu y'agaciro batanzwemo n'abashinwa sibyo nguko uko politiki y'akarere kacu ihagaze n'ibi bihugu bitinde byagiye bidukoroneza bakadusigira umwanda aho kugira ikintu cy'ingirakamaro badusigira nguko uko bimeze turacyategereje ngo turebe Tshisekedi niba ashobora kuba yazava muri biriya biharimo tugahita tumenya ibijya mbere hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibyo byo turacyabiteza amaso mu buryo umwe cyangwa ubundi so gusa ariko inkuru ntabura kubabwira uretse ko nta makuru menshi arimo ngejo nari nabibabwiye none sinjye mbabwira ibintu nkabwira ati nzaza mbabwira ati byakunze bya bintu byabaye aba bahungu ba Tshisekedi batangiye kujya barasira abantu goma urukiko rwo gushinja cyaha bwa gisirikare ubwo bwabasaba yuko bagomba kwicwa igihano cy'urupfu nta bindi bindi ariko se nkibaza hari kuba babasabira igihano cy'urupfu hari n'abandi benshi cyane benshi twagiye dukomeza kumva bagiye basabirwa igihano cy'urupfu kiratangwa
urumva bakomeza kukibasabira n'ubundi muhe bitandukanye ariko ndibaza ngo hari ukugisaba hari no kugishyira mu bikorwa kiratangwa ku bwanjye ntago nifuza ariko cyatangwa kuko buriya iyo wishe umuntu wari wakoze icyaha ntago ubumuhaye akanya ko kwikosora no kwigorora no kugororoka hari namakuru menshi buriya ngiye nkora nko mu nzego zibanga mbiwe namba numva ni technique zanjye nk'umusivile uriya muntu wakoze icyaha gafata initiative yo kwinjira muri restaurant y'umusirikare urinda perezida akica abasivile byanga bikunda hari irindi tsinda rigari ry'abasirikare aba yasize bakorana nabo bafite iyo ambition yo kubaza kuri ikintu nk'icyo nabwo rero uburyo bwiza bwo gukosora ari ugufata uwo muntu kamwica uburyo bwiza buri appropriate no gufata umuntu aho gukamujyana ugomba kumushyira ukamubaza amakuru byanga bikunda aba yafasha gutanga amakuru ngenderwa no munze gusiga naho gufata umuntu wishuka mwisha nta kintu gito ubukore gitinze abasirikare ba Kongo bagiye barangwa no gukoresha ibyo byabwenge bano bagiye binjira ku mipaka y'u Rwanda barasaba benshi yo babashakaga mu majageti yabo wasangaga mu rumugi n'ibindi nk'ibyo ntabo abahungu rero ntekereza ushobora no gusanga ari management bi n'ubundi barizwa muri iki gisirikare cya FARDC kiriho nk'ikitariho gisirikare kigihuha nyine nk'uko Cardinal Frodo nabyivugira hari Kinshasa yaravuze ati Kongo irinzwe n'Imana nta gisirikare igira kandi uwo nini nini ni arkiepiskopi hari Kinshasa Frodorin abantu bari baratangiye kuvuga ati bari buze kumutera nawe bamunyuruze bamwice ariko ntabwo ntekereza ko ubutaka bwa Roma bapfa kubushaga kubukandagiramo ko witwaje bwo byagora n'abantu basenyere n'abantu bafite ubudahangarwa none se ubu Burundi we ntiyageze ati nta ba perezida dufite ati tuzigira tugira nka ba Melchior Ndadaye ndetse n'abantaryamira wabonye ibyo atabikomozaho ko nawe urajye kumutera se ngo agire icyo amubaza ntabagabo nyine babaza bano basenyeri bakavugisha ukuri nuko babona ibintu bitagenda neza ariko mu guverinoma sometimes ugasanga ntabafite ububasha bwo kuba yabavogera so ngira ngo rero ubwo hano basirikare reka turebe niba bari buze ntago navuga ngo turebe niba bari buze kwishwe twakabaye kutwumva inkuru nziza zivuga yuko batishwe nubwo bishe ahubwo bagafungwa wenda bagakatirwa igihano kiruta ibindi wenda cyaza nk'icya burundu ariko bakazifashishwa mu gutanga amakuru ku bandi bafite virus zo gukorera ibintu biba abandi bintu igihugu ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo inkuru yo nabonaga byabaye rwose ni abasirikare iyo urumva harimo itsinda ry'umusirikare umwe warinda Gacisekedi hakazamo n'abandi bagira muri bangahe barashe abantu bavuye kwibikuriza udufaranga kuri banki so ibyo byose rero ni ibigaragaza nyine ibikomeza kubera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo so turi kugenda dusatira umusozo w'imboni mu karere yacu y'ikitondo reka dusoreze ku nkuru hano mu Rwanda uyu mugore bita Munyenyezi uyu yoherejwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahamijwe ibyaha bya jenoside akatirwa burundu hari bamwe mu bajene bagifite imyaka mike twakoze tuganira bari ku butaka bw'u Rwanda bambwira bati twumvise amateka y'uri umugore ati ku buryo twebwe tubone yuko twifuzaga yuko yakabaye yicwa ariko igihano cy'urupfu mu Rwanda nta kiriho urubyiruko bagenzi banjye igihano kiruta ibindi mu gitabo cy'amategeko hano ku butaka bw'u Rwanda ni igihano cy'igifungo cya burundu yo hamwe n'ibyaha by'ubwicanyi nk'ibi ngibi cyangwa se cyakinjira byaha n'ibindi nk'ibyo byose bifite aho bihuriye noneho iki cyaha cy'umwihariko cya jenoside igihano gisumba ibindi gihagarariye ibindi kiruta ibindi n'igifungo cya burundu so byari byakomeje kuvuga n'umugore wiregura akongera agashingura imitima y'abantu n'umugore wiregura bafite bimwe by'amatakira ngo ariko benshi twanaganiriye mbabaza nti ese ubundi n'umugore usa gutya binagaragara yuko mu myaka atari na mukuru ubundi yakoze ubwicanyi koko bimeze bita abantu bataragatsindwa yari intere hamwe mbi yari intera hamwe mbi ku buryo urebye n'isura y'uhita ugira ubwoba ukavuga se uyu muntu yakoze ibintu koko iyo zabutare uyu mugore wenda reka nse nubacira mu nkuru y'uburyo ubushinjacyaha bwa mini ubutabera bwakoze akazi kabwo umucamanza yavuze yuko Munyenyezi ubwe yagize uruhare rutaziguye mu bwicanyi bwibasiye bamwe mu bantu bo mu bwoko bw'abatutsi ndetse no gufata ku ngufu abagore n'abakobwa mu mujyi wa Butare mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi Munyenyezi yagize uruhare mu iyishwa rya bamwe mu batutsi mu mujyi wa Butare barimo umubikira wishwe na Munyenyezi ubwe akoresheje imbunda y'amasotera cyangwa se pistoli nk'uko byatangajwe umucamanza mu rukiko umucamanza kandi yavuze yuko imvugo z'abatangabuhamya zishinja Munyenyezi kugira uruhare mu iyicwa ry'uwo mubikira ridashidikanywaho rwose abatangabuhamya bagaragaje yuko uwo mubikira yatwawe mu modoka ya nyirabukwe uyu nguyu ni wa Munyenyezi umuraza guhita mwumva yuko ari we Pauline na nyiramasuhuko amaze gusambanywa n'abasirikare ku mabwiriza yatanzwe na Munyenyezi nyuma akaza kwicwa ibyo bintu murimo murabyumva
Munyenyezi yatanze amabwiriza hicwa abandi batutsi kuri za bariyeri mu mujyi wa Butare. Rero yashinjwe kandi gufatanya ibikorwa by'ubwicanyi n'umugabo we Charome ntaho bari, ndetse na nyirabukwe Paul na nyiramasuhuko wari ministri w'umuryango. Abo bombi rero bafungiye iya Arusha, aha ni muri Tanzania, nyuma y'uguhamwa n'ibyaha bya genocide. Beatrice Munyenyezi yireguye avuga yuko abatanze ubuhamya bamushinja bavuze ibinyoma, kandi yuko ubuhamya bwabo bwaranzwe no kwivuguruza rwose. Yemeza yuko mu gihe cya genocide yari atwite impanga, ndetse yuko yari anafite umwana muto w'uruhinja, bityo yuko bitashoboraga yuko ajya mu bikorwa by'ubwicanyi. Umucamanza yavuze yuko kuba yari atwite no kuba yari afite umwana muto bitamubuzaga rwose gutanga amabwiriza yo kwica abantu. Rero yanashimangiye yuko Munyenyezi ubwe yivugiye yuko muri genocide yigeze kuva I Butare akajya I Cyangugu nyuma akaza kugaruka. Rero abamushinja banavuga yuko bamuzi yiga muri kaminuza y'u Rwanda mu mujyi wa Butare. We akabihakana avuga yuko genocide yabaye yiga mu ishuri ryisumbuye rya Sefoteke iri niriri muri uyu mujyi wa Butare. Rero mu rubanza mu mizi kandi Munyenyezi yaburanye agaragaza yuko we abona icyo azira ari kuba yarashatse mu muryango w'abahamwe n'ibyaha bya genocide. Akavuga yuko rero icyaha ari getozi yuko atagomba guhanirwa iby'umuryango yashatsemwo uwakoze. Urukiko rero rwemeje yuko ahamwa n'ibyaha bine kuri bitanu yarizwe. Icyaha akitamuhama ni icyo gushishikariza gukora genocide. Rero abunganira Munyenyezi batangaje yuko bagiye kujuririra uwo mwanzuro w'urukiko mu buryo bwihuse rwose. Beatrice Munyenyezi n'umugore w'abana batatu akaba afite imyaka 54 rero yoherejwe kuburanira mu Rwanda na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Njye ngisoma ino nkuru nahise ngira nari kubundi kuki bino bihugu bikomeye biri hirya no hino batakomeza gukora nk'ibi ngibi bakoze. Leta Zunze Ubumwe za Amerika baracyabitsa ba genocideri bandi benshi cyane. Uyu Munyenyezi nyiriwe bamukuyemo baramwohereza, ariko kuki nyine bino bikorwa bakoze batakongera n'ibindi bihugu bikiri hirya no hino nk'Abafaransa, Ubufaransa bubitsa n'indiri za Canada bo n'ibindi bindi za Belgium bo n'ibitangaza. Why not? Icyaha genocide ariko icyo nshaka kubabwira cyo ntabwo gisaza kabone n'ubwo ino guverinoma izindinga app inshingano zayo n'abazabakorera mu ngata. Icyaha cya genocide ni icyaha kidasaza. So mu buryo bumwe cyangwa ubundi, noneho rero bamwe mu mutwe waganiraga bazi cyane baba babukiragiye bari bahari banafite n'ubwenge, uyu mugore ngo yari n'umwicanyi ruharwa nyine. Tekereza ariko mwumvise aho we yikoreshereje pistol akica umubikira, imodoka igafata umubikira wari umaze gusambanywa uwihaye Imana bakamugabiza abasirikari bakamusimbura, naho imodoka y'uno Paul na nyiramasuko n'uno mugabo w'uyu mugore Munyenyezi ubwo yari umwana wa Paul na ngirango bose bo yarusha barababitse kubera ibyaha nyine bakoze. Uno mugore tayari nawe byanga bikunda. Rero nakubwiye ngo cyakije genocide ni cyakije kidasaza, aho uri hose wihishuze kuwa tubye amaraso pe, kireka n'utombora wende Imana ikazagucyura ubutabire butaragufata. Ariko uzanatahana nabi kuko no mu mutima ntekereza ko biba bibarimo. By the way, ndatekereza ariko bimeze kuko gutoba amaraso naje gusanga ari cyo kintu cya mbere kibi kiruta ibindi ku isi. Niyo hatagize ugukurikirana ngo ubutabire bugufate, nawe ubwaho wicaye ubumva ibintu bitameze neza. Noneho nimwumva uno mugore yafashe pistoliye yirasira umubikira, agabiza umubikira abasirikari bamukorera ibyamfura mbi amureba nawe ari umubyeyi. None arimwe aritwaza ngo yari atwite ngo inda y'impanga ngo yari afite ngo uruhinja. None hari n'umuntu wambwiye ngo hari amakuru avuga yuko uno mugore ngo yategekaga yuko interahamwe n'abasirikari ba Habyarimana ngo basatura abagore bakabakuramo impinja bakabasekura mu masekuru. Daimoni muzindi silivupe urebye isura ye ntiwamenye byari byo, wanahita wibaza ati why. Genocide yakorewe abatutsi muri 1994 imaze imyaka 30 ibaye. Uyu mugore afite imyaka 54. Nimwumva agahinda n'ubwoba biteye. Uyu mugore yari ari mu kigero cy'imyaka iri munsi yacu, ndetse yari mu myaka 20 na yari ataragira imyaka 25. Ariko nimwumva ubukana n'ubugome bw'indengakamere yari afite on that time. Ibi bihita bibwira urubyiruko rw'u Rwanda muri rusange, wenda n'urw'akarere tubasha guhuza kuri uru rurimi,
niba ujye wicara ku meza n'umuryango ukomokamo mugasanga bafite ikintu twakitirunda bwo ku muri mwebwe umenye ko wa mujene ku myaka mike ufite urundi bwo warapfuye nubwo wenda ukiri gukuru cyumva ko ufite ahazaza ariko ntaho ufite mujye ukicara ku meza wareba mugenzi wo kubona ukamubona mu bwoko runaka na ukumva urubwoko runaka urundi bwo warapfuye namuteringi de trosse rebo no muntu ku myaka yari iri muri 2023 ari umubyeyi ariko afite ubukana bw'indenga kamera hano biragaragara bafite imyaka 54 ngaho kora imibare genocide yakorewe abatutsi maze imyaka 33 ibaye ku myaka 24 wumve standard yarariho y'ubugome ibi ntawo wabikindaho reka dushime ubutabera nabantu abamwungana ariko abantu mwunganira abantu mugira n'agatuza ibyo nago ndabitinda biza amategeko nago umuntu yakivanga mu kazi kanyu wenda bashobora no kuzamwunganira kino gihano kikagabanywa cyangwa kanatsinda simbizi nabyo birashoboka ariko rero bamwe nge bambwiraga bati umugore yari igikenye yari igisebe yari kabutinde rwose ati umutima yari afite wari uw'intera hamwe z'imbere mbi cyane zabayeho muri biriya bihe ubwo umuntu yashimira ubutabera nyine uko baba bakoze akazi kabwo dukomeze turebe niba bazajuru hakagira icyo bitanga so rero imboni mu karere yacu cy'igitondo nanasubikira hanga nkabashimira cyane uburyo mwantije amatwi uburyo mwantije igihe nakanya kanyo kuko turi buze gusubira mu masaha imbere kamba bwire ngo blessings over blessing.